Umba Padri Ntiyamira yasohoye urwandiko asezera ku nshingano z'ubupadri kuko ashaka kurongora. Burya ushobora kuba hari umurimo ukora ukumva rimwe na rimwe muri wowe wawureka, aricyo gituma wafata umwanzuro wo gusezera ibyo ukora. Nk'uko Padri Fidelio Charles Carrero ari umupadri witwa Padri Fidelio Charles Ntiyamira yasezeye aho ashaka kugira umuryango nk'icyemezo yafashe. Padri Fidelio Ntiyamira umupadri witwa Padri Fidelio Ntiyamira ashaka kureka kuba umupadri bitewe n'impamvu ze bwite zirimo nuko ashaka kugira umuryango yakoreraga muri diyoseze gatolika ya Byumba. Iyo witegereje neza ibaruwa ya Padri Fidelio yashyize ahagaragara, usanga yarandikiye umushumba mukuru wa diyoseze gatolika ya Byumba Musenyeri Nzakamwita Servie ku mwaka wa 18 Nyakanga mwaka 2021. Uyu mupadri witwa Fidelio rero wahawe ubupadri ku itariki 9 z'ukwezi kwa 8 mwaka 2008, akabusezeraho ku wa 18 tariki z'ukwa 7 mu ibaruwa isezera ubupadri. Yavuze ko nubwo adasezeye kugira gukorera Imana, agasobanura ko azabikomeza ariko atari padiri. Yavuze ko gusezera kuba padiri ari ibintu yatekerejeho cyane, aho yabigishijwemo inama abapadiri, ni ukuvuga ngo yabigishijwemo inama n'abapadiri bagenzi be. Uyu mupadiri rero ibaruwa iragira iti, yanditse mu rurimi rw'Igifaransa rero, akaba yasezeye ubupadiri ubu akaba ari imwe mu nkuru ziri kugenda zivugwa cyane hano muri Gospel mu Rwanda. Nizere ko nawe ukomeje kugenda urushaho gukomeza kumererwa neza cyane. Ubuhanuzi burindwi. Seven prophecies. Imana ifite ya Afrika. God has over Africa. Ndagira ngo ubwandike vuba vuba. I want you to write this quick. Kandi birajyana n'ibyanditswe. And these are according to the. Ubuhanuzi bwa mbere. Number one. Prophecy. Afrika izaba leta yunze ubumwe, kizaba igihugu kimwe. Africa shall be united, shall become one nation. Afrika izaba leta yunze ubumwe. Africa shall be united. Igihugu kimwe. One nation. Zandike. Imyaka izagera. So years will come. Ubwo Afrika itazitwa Afrika. Where Africa will no longer be called Africa. Izongerwaho. But there will be a name. Ngo leta zunze ubumwe za Afrika. United States of Africa. Leta zunze ubumwe za Afrika. United States of Africa. Bizaba. It shall come. Ubuhanuzi bwa kabiri buzaba kuri Afrika. Ndagira ngo wandike. I want you to write this, the second prophecy over Africa. Afrika izagira imigi itanu ikomeye, kandi ururimi ruzavugwa ruzaba ari Igiswahili. Africa shall have five major cities and one language, which is Swahili. Ururimi rw'Igiswahili. Swahili ruzamenyekana muri Afrika hose. Will be known all over Africa. Tuzakoresha Igifaransa n'Icyongereza nk'indimi zisanzwe, ariko ururimi rw'Abanyafurika icyo gihe ruzaba ari Igiswahili. Yakuramukije nshuti zacu, ukunda gukurikira Ibyiringiro TV ndetse nawe utarakora subscribe, reka nkubwire ngo ukore subscribe kuri channel yacu ya Ibyiringiro TV. Ndakuramukije cyane rero, nizere ko umerewe neza cyane. Ngiye kugizaho amakuru ameze neza cyane, ariko kandi n'ubuhanuzi bukomeye cyane burimo buratrendinga. Akaba ari ubuhanuzi umuntu nka Paul Gitwaza amaze iminsi ahanuye, n'ubuhanuzi bureba Afurika, ariko kandi n'ibintu wumva bikomeye cyane, biteye n'ubwoba, ku buryo ari ubuhanuzi burindwi intumwa Paul Gitwaza yahanuye mu gihe yasozaga Afurika haguruka. Ese byifashe bitwe? Apotre Paul Gitwaza yahanuye ibintu
ubuhanuzi burindwi kuri Afrika. Abanyafrika bazaba mu mahanga, bazava mu mahanga baze kubaka Afrika, ndetse benshi ku isi bazifuza kwitwa Abanyafrika. Perezida wa mbere w'Umunyafrika azava muri mu gihugu kivuga Icyongereza. Ese bihagaze bite? Ese ayo makuru ajyanye n'ubuhanuzi burindwi ahagaze ate? Niyo ngiye kuza nkugezaho rero, akaba ntawundi akaba ari Gedeone Imana ishimwe mukomeze kugenda mubana ku Byiringiro TV. Apotre Paul Gitwaza cyangwa se Apotre Dr. Paul Gitwaza Muhirwa, umuyobozi mukuru wa Zion Temple ku isi, yahanuriye umugabane wa Afurika ko ugiye kubaka igiye kuba igikomerezwa ku isi. Abanyafurika baba mu mahanga bakagaruka kubaka Afurika, ndetse benshi mu batuye isi bakifuza kwitwa Abanyafurika. Intumwa Paul Gitwaza yahanuriye Afurika cyangwa se yahanuye Afurika kuri tariki 19 Nyakanga mwaka 2021, ku munsi usoza igiteranyo cya Afurika Guka cyo muri uyu mwaka 2021, ubuhanuzi burindwi kuri Afurika. Uyu mukozi w'Imana uri kubarizwa muri Miss muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yabusanyije abantu ku mbuga nkoranyambaga akoresha, atangaza ko Imana ifitiye umugambi Afurika. Ati, Imana ifitiye umugambi Afurika, umugambi wayo ni ukuyinjiza Afurika muri gakondo yayo, no gukoresha uyu mugabane muri ibi bihe bya nyuma muri mu gusakaza ubutumwa bwayo ku isi hose. Imana igiye gukoresha rero umugabane wa Afurika mu gusakaza ubutumwa bwayo ku mugabane w'isi hose. Apotre Paul Gitwaza yahanuye ko Afurika igiye igihe kizagira. Apotre Paul Gitwaza yahanuye ko Afurika igihe kizagira umugabane wa Afurika ukitwa izina rishya, ariyo Leta Zunze Ubumwe za Afurika. Ukazaba ufite imijyi itanu ikomeye, aho ururimi rw'Igiswahili ari rwo ruzaba rukoreshwa cyane. Ntabwo yavuze igihugu perezida wa mbere wa Afurika azaba akomokamo, gusa yavuze ko icyo gihugu ari cyo muri Afurika, ndetse kikazaba kivuga Icyongereza. Umuperezida uzaba ayoboye Leta Zunze Ubumwe za Afurika azaba azi Igiswahili, yubaha Imana. Yanahanuye kandi ko Abanyafurika baba mu mahanga bazagaruka, ndetse abantu benshi ku isi bakifuza kwitwa Abanyafurika kuko bizaba ari iby'agaciro. Dore rero ubuhanuzi burindwi intumwa Paul Gitwaza yahanuye ku mugabane wa Afurika. Ubuhanuzi bwa mbere, yavuze ko Afurika igiye kuza kugeraho uyu mugabane uzitwa Leta Zunze Ubumwe za Afurika. Ubuhanuzi bwa kabiri, umugabane wa Afurika uzagira imijyi itanu ikomeye, kandi Igiswahili nicyo kizaba ari ururimi rw'Abanyafurika. Ubuhanuzi bwa gatatu, Afurika izagira icyicaro gikomeye cy'amasengesho cyangwa se igicaniro gikomeye cy'amasengesho no kuramya. Ubuhanuzi bwa kane, Dr. Paul Gitwaza yahanuye kuri Afurika. Perezida wa mbere wa Afurika Zunze Ubumwe azava mu gihugu cyo muri Afurika kivuga Icyongereza, azaba azi Igiswahili kandi azaba atinya Imana cyane. Ubuhanuzi bwa kane, ubuhanuzi burindwi ngiye kuba nkugezaho intumwa Paul Gitwaza yahanuye kuri Afurika. Ubuhanuzi bwa gatanu buravuga buti Abanyafurika bari mu mahanga bazagaruka baze kubaka Afurika. Waruzi bwa gatandatu buravugira buti kwitwa Umunyafurika bizaba ari iby'agaciro cyane, kandi abantu benshi ku isi bazabyifuza. Ubuhanuzi bwa karindwi buravugira buti Abanyafurika bazavuga ubutumwa mu bihugu bya Aziya birimo Iran ndetse na Iraq, kandi Afurika izagira ubusabane bwiza na Israel, kandi izaba umugisha ku mahanga. Rero ubu ni ubuhanuzi burindwi bukomeye cyane, ntabwo bisanzwe cyane, ni ibisanzwe mu itorero rya ADEPR ko iyo igiterane cya Afurika hagurukwa kigiye kurangira habaho igihe
cyo guhanura cyangwa se cy'ubuhanuzi bureba cyane Afrika. Rero intumwa Paul twasika baragize umutwaro ukomeye ubutwaro ukomeye kuri Afrika, ndetse Imana ikajya imunyuzamo ibikomeye cyane bwo guhanurira Afrika ibizaba kuri Afrika. Ibi rero benshi bakomeje kumva se ibi bintu bizaba, ibi n'ibi bintu bizasohora, ariko nawe yavuze ati wowe fata bike n'ikaramu wandike ubu butumwa cyangwa se ubu buhanuzi kuri Afrika. Aho Leta Zunze Ubumwe za Afrika ibaze ibihugu 54 dore ko ariho bigeze, byose byabaye igihugu kimwe bikayoborwa n'umuperezida umwe, bizaba ari ibintu bikomeye cyane. Reka rero nkubwire ngo ukore subscribe, dore ko nkomeza kugenda nkugezaho amakuru meza ya gospel, dore ko iyi imwe ni mu nkuru zikomeza kugenda itrendinga, aho intumwa Paul Gitwaza hano y'ubuhanuzi bukomeye kuri Afrika. Reka nkubwire ndi rero ukomeza ugira ibihe byiza cyane, naho tunyarukire cyane ibyumba, naho ni mu makuru ya gospel hano mu Rwanda.